Alright, ikaze nanone kuri The Mic Radio ndetse na TV mu ruhererekane rw'amafoto menshi agiye atandukanye ndakwereka ubwiza ndetse n'uburanga bw'umunyarwandakazi akaba umujejeta franga ni Kate Bashabe. Ndagira ngo tuze kumugereranya n'undi munyarwandakazi nawe w'inararibonye mu bijyanye no kugaragaza umubyimba ndetse no kuba independent mu bintu byose bigiye bitandukanye, dore ko aba bakobwa nyine mbangiye kukwereka ntago bari abakobwa b'inzererezi cyangwa se abakobwa basanzwe nyine bari aho ngaho badafite ikintu bakora cyangwa se badafite ikintu bamariye sosiyete. Mbandi kukwereka abo bakobwa nyine beza kandi bafite icyo bimariye n'icyo bamariye sosiyete muri rusange. Turaza rero kumuhuza no twita Mutesi Jolly. Mwebwe rero muraza guhitamo muhitemo number one Miss, number one Queen of The Mic Radio ndetse na TV. Uyu nguyu rero bamwita Kate Bashabe, ngira ngo uramubona mu mafoto agiye atandukanye nagiye ngutegurira muri style zitandukanye, muri smile zigiye zitandukanye cyane, ngira ngo wabonye ko nagiye nguhindurira nyine kugira ngo uze kubihuza n'ibya Mutesi Jolly, hanyuma ujije cyangwa se judgment yawe cyangwa se amahitamo yawe tuze kureba aho aganisha. Nge nta kindi rero mba nshinzwe no kuguha entertainment no kukwentetininga nawe ukihitiramo ibyishimo byanyabyo ukwiye nk'umuntu wahisemo gukurikira The Mic Radio ndetse na TV. Aya mafoto yose rero uri kubona nayo bita Kate Bashabe, ni umunyarwandakazi nakubwiye ko ngo yari rwiyemeza mirimo kandi nyine no umunyamideli mu buryo bugaragara, no umusocial influencer mwiza cyane mu bijyanye nyine no kuba yakwiinspiring abandi bakobwa, kubera yuko agenda nyine abereka ibikorwa bye, agenda abereka ama travels ye agiye atandukanye hirya no hino, ariko cyane cyane mu bikorwa bya business. Ngira ngo rero urabibona yuko mu mafoto yose nagiye nkwereka wagiye ubona nyine amasura ye atandukanye cyane, umunyarwandakazi wanyawe inyambo cyane nk'uko nawe agenda abivugira. Ukomeze nyine urebe, ndaza no kugushyiramo utuvideo twabo mu nyuma kugira ngo uze kumitiramo umwamikazi wa The Mic Radio ndetse na TV. Yes. Alright, ukimara kubona rero amafoto y'uwo bita Kate Bashabe, nguyu uwo bita Kibamba Mutesi Jolly. It's going to go down kubera yuko uraza kubona amahitamo. Aba bakobwa bose ni beauty, ni bizungerezi, ni ba nyampinga bazima, ni ba nyampinga bataraga kandi babiharaniye. Ndagira ngo ugende ureba witonda udahubagurika, ugende ureba icyo twita uburanga, ugende ureba fashion brother, ugende ureba uburyo nyine bagenda basa nk'abasilayinga mu gake gake, ucunge smile, ugende ugereranya na guhaye wa mbere witwa Kate Bashabe. Uyu nguyu ni Mutesi Jolly, muranamuzi cyane, ahari niko mbitekereza. Ubwo rero ntimuze kubura amahitamo. Wowe nimba ubasha kwitegereza neza ukoreshe n'amarangamutima yawe, biremewe nta kibazo. Hanyuma umbwira uti wewe icyo utazi nuko uyu nguyu ari cute than this one, icyo utazi nuko uyu nguyu ari better than this one, icyo utazi yuko uyu nguyu nyine ari umwamikazi w'isaba. Yes, I'll be waiting for you guys to choose. Ndaza kuba mbareba murimo mutoranya mumbwira muti umunyampinga n'uyu nguyu, the Queen of The Mic Radio ndetse na TV n'uyu nguyu. Just for fun. Wirinde kubikomeza, wirinde kubibyimbamo cyane, ahubwo wowe ukoreshe amarangamutima yawe, amaso yawe, amahitamo yawe. Wihitiramo nyine umwari wa danje, wihitiramo nyine icyuki cy'agatangaza, uhita umbwira uti icyuki cya danje ni iki ngiki. Ariko uze no kugenda wenda ureba n'ibigwi bitewe nuko ubazi cyangwa se uko wababonye, hanyuma bize kugufasha kugenda nyine uhitamo neza, kubera yuko nanone ntago twahitamo nyine tugende ku isura gusa, buriya n'utuntu tw'udukorwa n'udukoryo nyine nabyo birakonta kugira ngo ushobora kuba uri presentable, yego uslayinga fresh, ufite n'izina, ariko mu by'ukuri udatwika byuzuye.